Ako ushundi wowe Ngo jya imbere ko tugende. byakunaniye. Ngo jya imbere tugende nyine. Hanyuma se kugenda ucumbagira ucumbagizwa ni Nakuzaniye ubusa se? Jyamo hano. Ndajyamo Kiba ariko. vuba vuba. Ndajyamo, nta kibazo. Yagezemo. Mwese ko utanyishyuye? Mwishyura? He. Ntabwo twavuganye hano. None se twavuganye hano? He. Uwakubwiye ko umuntu wambaye amakabutura agira amafaranga n'uwahe? Hanyuma nywa amazi se cyangwa nywa risasi? Njye nywa risasi. Abantu nk'aba ngiye buriya njya mbasiga. Mpereza amafaranga yanjye. Rata namwe mwadukiranuye. Wankojonjoye, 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 ariko we. Umumotari ndamukizwa n'iki koko? Ariko si umumotari, ahubwo ni umumotari muntu. Urudese rwonyine, ehe ehe. Ako wa mugenzi nzanye ankatiye hehe muri ubu bukorosi? Ni? Muri ubu bukorosi ankatiye, ariko nimufata ndamucurika. Nzinduka mu rugo nje kwihahirira abana banjye, umusenzi muheke nashikamo hano ankate ku mafaranga yanjye 200, ndamwica. Njyewe uriya mugabo nimufata ndamucurika, mucurukure, ndamumena nk'uko bamena inzoga mu icupa. Kubona anyambuye 200 yanjye, anshyikiye he muri aya makorosi? Uretse koko uriya mugabo ndamukura he ko ari amafaranga nari nayapangiye? Nari nayapangiye, ndabigenza niko wa mugabo? Yego. Bite byawe? Ni byiza. Ko mbona usa nk'umugabo metsa kuri moto akanyambura? Uhetse kuri moto? He, mugejeje aho yarambwiye, akiva kuri moto ahita ancika, ndabona ari wowe. Ngo ni njyewe? Ni wowe. Oya, ntabwo ari njyewe. Ni wowe ko Oya. wambaye umupira usa. Oya, kuba twambaye imipira isa ntabwo bivuze ngo ni njyewe. Nitone nkubwire. Mbwira. Urinda umbaza ibyo bintu. Ejo bundi ko wanyimye lifuti iduriye kwa wa mugabo uriya ufite butike? Ntabwo wanyimye lifuti? Ko yari yambaye umupira usa nk'uwawe. Ah, birashoboka se? Ntabwo ari njyewe. So umugabo w'inzobe muremure mukuntu, kandi njye ndi mugufi. Ko mbona musa. Ati yahageze. Amabona usa nk'uwo mugabo. Nuko musa. Murasa neza. Ubwo uri seriye? Ndi seriye nyine. Uriya muntu ntiyaranyobeyeho, ariko iteka n'iteka ahantu hose mubonye ntabwo aba yoroshye, nta kibazo ntakomeye. Ubwo mubonye akazi akaba akomeye kuri njye, ndaza kumworoshya n'urushya azarurya. Si weho? Ni njyewe. Si weho? Kuva ryari? Ko namushakishije namubuza, nkaba ari wowe muye nawe uri. Noneho turahuye. Nyishyura. Mwishyura. Nyishyura. Umva wa mumotari. Eh? Wangiyeho cyane kandi ndagukonyora. Unkonyera nanjye nkukonyera, ariko turakonyorana. Akaba motari bino minsi iyo mutwaye umuntu mamusha kumushyiraho. Bakubwira bakagabo. Iki se? Umva, ni wowe unjyaniye amafaranga. Njye reka nkubwire, uriya mumotari akijijwe n'uriya muntu. Njyewe iyo nza ariko bese ntitwongera guhura, leta nyikonyorana n'iriya moto, haraza rukanga ibintu na biriya bijeri. Nigendere, ndahebye, ndahebye pe. Iki kintu cyanambiye aha ni icyahehe? Umuntu mvugira hejuru ninde? Ntabwo ari wowe wancitse? Aha aha, noneho ndebe kuncika, mpereza 200 yanjye. Harya niwe mumotari? He. None se harya ubu ngubu urakirukanka inyuma? Ndebera, ni ukuri urakirukanka inyuma ya desa koko? Nazirukaho, nizo ziba zanzinduye. Wataye moto yawe. Reba igihe guhera mu gitondo saa Ariko 3 uzi ko ari iby'umusa. kugeza saa 10. Banange, ariko umumotari yanyahagije uyu munsi. Yari We. yarabitubwiye, yari yarabitubwiye none. Ariko nawe uri rwivanga. Uze ni rwivanga, ubu ngubu mbaye imyumbati mba umuceri. Ninde se? Ni ibikiza byabibabwiye nibi? Njye Imana yari yarabitubwiye. Ibiki? Ko kazafatwa. Nashatse kuvuga ko Imana ibabura ubundi. Ariko ku Mana ntizijya ngo wumva yuko kuba ariko nta Imana ikazafatwa. Ngo sitting. Nicare. Icyo bita sitting urakizi? Ngaho nicaye, ngambwiye. Reka rero nkubite ubusitori. Enda. Oya, ntabyaye nayo uzi ejo icyo uba ushaka kuzana ubuntu bw'abagore abagore. Ngafata Turi keza. abantu b'abagabo. Ngafata keza. Nari nabonetse maze. Nusubwa na keza urayanze Imana. Oya nyine Mana, reka nkubwire ubusitori, hasigaye twikomereze. Okay, ngambwira. Yes, ngambwira, nta kibazo, yego. Reka rero nkugire ahandi kwa Hamudu. Kwa aho kwa Hamudu, handi Hamudu uhandi wo hepfo y'umuhanda. Umumotari nyine. Reka ngende muri n'umumotari w'umudamu. Ngajya atwara abantu ngo abahetse ku mugongo. Rero njyewe anyikubitira mu mugongo, nuko ndagiye njya mu mugongo, twemeranya desi. Desa murazemera? Yego. Noneho reka agende arangize, siyangeza aho twari twavuganye. Kagira inkuru none se. Ndayamwimye amafaranga, nyamwimye. Rero dore yirirwa ngenda aha ngaho nkasekata wumva nkase umva. Byatari. Noneho aza gusanga ahantu naguye agacura nisinziriye bitewe n'umunaniro, abarankanguye, arambwira ati: "Si wowe?" Ati: "Si wowe wanyambuye desa?" Nanjye ndamubwira ati: "Ariko ubwo urakirukanka amasaha yose 7, urakirukanka unyirukanka, wirukanka hejuru ya desa?" Si uko arangije, namubwira ati: "Ariko moto wayitaye inuza, wayitaye i Nyamirambo, urimo kusanga hano Kimisagara. Ubwo ngubwo koko ubwo uratekereza wataye moto ya miliyoni?" Umumotari uzi ko nanjye ashaka kuba yangezeho? Yego. Wambaye urujero ukuntu rwacitsaguritse inyuma, wagira ngo bagihaye urushyi. Yego. Azi ko ashaka kuba yangezeho. Yambariye neza. Yambariye. Mwarakura buradesa. Wavugiyemo. We, mbega umunaniro! Ariko ubu nagabanyije amahane. Urandebera igihe uriya mugenzi namugendeyeho. Ninagabanya amahane ntabwo nzongera kubona abagenzi. Urabona igihe namwirukanyiyeho hejuru y'urudese, nari kwigurira urudodo. Ariko nanone tuvuge tubisubiremo, aramemukiye uriya mugenzi, aramemukiye pe. Ubu se ndagura iki urudodo rw'abana banjye koko? Eh? Ndagura iki? Narushye, natagangaye, noneho na cya kimoto sinzi ahantu cyasigaye. Bana yanjye we, ubu ndakora iki koko? Sininjira imbere y'abana nadafite urudodo, kuko 200 nari bugure urudodo, uriya mugabo arayanyambuye. Ariko reka ngabanye amahane, ndakabije, ndakabije, ntabwo nzongera kubona umugenzi. Uriya mugenzi nakubye kuriya agarutse ku muhanda, sha ntabwo yaneka, yambwira n'abandi. Wenda dukatemo hepfo tujye gushaka abandi bantu, kuko ni ukuri njyewe. Ariko si undi wo Ngoja imbere kujya tugende. kunaniye. Ngoja imbere tugende nyine. Hanyuma se kugenda ucumbagira ucumbagizwa ni Nakuzaniye ubusa se? Jyamo hano. Ndajya Kira muri vuba vuba. Ndajya mu, nta kibazo. Yagezemo. Mwese ko utanyishyuye? Mwishyura? Eh. Ntabwo twavuganye hano. None se twavuganye hano? Eh. Uwakubwiye ko umuntu wambaye amakabutura agira amafaranga n'uwahe? Hanyuma nywa amazi se cyangwa nywa risasi? Njye nywa risasi. Abantu nk'aba ngiye buriya njya mbasiga. Mpereza amafaranga yanjye. Rata namwe mwadukiranuye uyu muntu kudaseka. Wankojonjoye, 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 ariko we umumotari ndamukizwa n'iki koko? Ariko si umumotari, ahubwo ni umumotari muntu. Urudese rwonyine, ehe ehe. Ako wa mugenzi nzanye ankatiye hehe muri ubu bukorosi? Muri ubu bukorosi ankatiye, ariko nimufata ndamucurika. Nzinduka mu rugo nje kwihahirira abana banjye umusenzi muheke, nashikamo hano ankate ku mafaranga yanjye 200, ndamwica. Njyewe uriya mugabo nimufata ndamucurika, mucurukure, ndamumena nk'uko bamena inzoga mu icupa. Kubona anyambuye 200 yanjye, anshyikiye he muri aya makorosi? Uretse koko uriya mugabo ndamukura he ko ari amafaranga nari nayapangiye? Nari nayapangiye, ndabigenza nte? Niko wa mugabo? Yego. Bite byawe? Ni byiza. Ko mbona usa nk'umugabo umetsa kuri moto akanyambura? Uhetse kuri moto? He, mugejeje aho yarambwiye, akiva kuri moto ahita ancika. Ndabona ari wowe. Ngo ni njyewe? Ni wowe. Oya, ntabwo ari njyewe. Ni wowe ko Oya. wambaye umupira usa. Oya, kuba twambaye imipira isa ntabwo bivuze ngo ni njyewe. Nitone nkubwire. Mbwira. Urinda umbaza ibyo bintu. Ejo bundi ko wanyimye lifuti duhuriye kwa wa mugabo uriya ufite butike? Eh. Ntabwo wanyimye lifuti? Ko yari yambaye umupira usa nk'uwawe. Ah, birashoboka se? Ntabwo ari njyewe. So umugabo w'inzobe muremure mukuntu, kandi njye ndi mugufi. Ko mbona musa. Ati yahagera. Amafana usa nk'uwo mugabo. Nuko musa. Murasa neza. Ubwo uri sérieux? Ndi sérieux nyine. Banza uteke. Uriya muntu ntiyaranyobeyeho, ariko iteka n'iteka ahantu hose mubonye ntabwo aba yoroshye. Nta kibazo, ntakomeye. Ko mubonye akazi akaba akomeye kuriya, njye ndaza kumworoshya n'urushya azarurya. Si weho. Ni njyewe. Si weho. Kuva ryari? Ko namushakishije namubuza nkaba ari wowe muye nawe uri Noneho turahuye. Nyishyura. Mwishyura. Nyishyura. Umva wa mumotari. Eh? Wangiyeho cyane kandi ndagukonyora. Unkonyera nanjye nkukonyera, ariko turakonyorana. Akaba motari bino minsi iyo mutwaye umuntu mamusha kumushyiraho. Bakubwira bakagabo. Ekize. Umva, ni wowe unjyaniye amafaranga. Njye reka nkubwire, uriya mumotari akijijwe n'uriya muntu. Njyewe iyo nza ariko wese ntitwongera guhura leta nyikonyorana n'iriya moto haraza rukanga ibintu na biriya bijeri. Nigendere, ndahebye, ndahebye pe. Iki kintu cyanambiye aha ni icyahehe? Umuntu mvugira hejuru ninde? Ntabwo ari wowe wancitse. Aha noneho ndebe kuncika, mpereza 200 yanjye. Harya niwe mumotari? Hey. None se harya ubu ngubu urakirukanka inyuma? Ndebera, ni ukuri urakirukanka inyuma ya desa koko? Nazirukaho nizo ziba zanzinduye. Wataye moto yawe. Reba igihe guhera mu gitondo saa Ariko 3 uzi ko ari iby'umusa. kugeza saa 10. Ninya bari abayehova bari batuye. Bavandimwe, Nyamirambo iratambika gutya ikamanukamo hasi. Hey. None se nyine ubwo ahangaha urabizi twatambitse umuhanda wose twinjira mu mujyi. Ubundi Nyamirambo niyo yabazanye Imana, ko wagiye Imana ikintu cyabazanye ko ari ugukina. Banange, ariko umumotari yanyahagije uyu munsi. Yari yarabitubwiye, yari yarabitubwiye none. Ariko nawe uri rwivanga. Uze ni rwivanga, ubu ngubu mbaye imyumbati mba umuceri. Ninde se ni ibikiza byayo babwiye nibi? Njye Imana yari yarabitubwiye. Ibiki? Ko kazafatwa. Nashatse kuvuga ko Imana igabura ubundi. Ariko ko Imana ntizijya ngo wumva yuko kuba ariko nta Imana ikazafatwa. Ngo sitingi. Nicare. Icyo bita sitingi urakizi? Ngaho nicaye, ngambwiye. Reka rero nkubite ubusitori. Enda. Oya, nabyaye nayo uzi ejo icyo uba ushaka kuzana ubuntu bw'abagore abagore. Ngafata Kandi turi keza. abantu b'abagabo. Ngafata keza. Nari nabonetse maze. Nusubwa na keza urayenze Imana. Oya nyine Mana, reka nkubwire ubusitori hasigaye twikomereze. Okay, ngambwira. Ese ngambwira, nta kibazo, yego. Reka rero nkugire hahandi kwa Hamudu. Aho kwa Hamudu hahandi, Hamudu uhandi wo hepfo y'umuhanda. Umumotari nyine. Reka ngende muri n'umumotari w'umudamu. Ngajya atwara abantu ngo abahetse ku mugongo. Rero njyewe anyikubitira mu mugongo nuko ndagiye njya mu mugongo twemeranya desi. Desi murazemera? Yego. Noneho reka agende arangize siyangeza aho twari twavuganye. Kagira inkuru none se. Ndayamwima amafaranga nyamwimye. Rero dore yirirwa ngenda aha ngaho nkasekata wumva nkase umva. Byatari. Noneho aza gusanga ahantu naguye agacuba nisinziriye bitewe n'umunaniro, abarankanguye arambwira ati: "Si wowe?" Ati: "Si wowe wanyambuye desa?" Nanjye ndamubwira ati: "Ariko ubwo urakirukanka amasaha yose 7, urakirukanka unyirukanka wirukanka hejuru ya desa." Si uko arangije namubwira ati: "Ariko moto wayitaye inuza, wayitaye i Nyamirambo, urimo kusanga hano Kimisagara. Ubwo ngubwo koko ubwo uratekereza wataye moto ya miliyoni?" Umumotari uzi ko nanjye ashaka kuba yangezeho. Yego. Wambaye urujero ukuntu rwacitsaguritse inyuma wagira ngo bagihaye urushyi. Yego. Azi ko ashaka kuba yangezeho. Kanyambarira neza. Yambariye.